iyo nabaga naje hano rimwe rero nza kuva aho kwa muyango ngenda n'amaguru ndaza ngera aho hari embassy y'Abanyekongo icyo gihe abagiriho ibendera ryaho Zaire embassy haruguru yaho hari amazu y'ababiriyi ngira ngo n'abadiplomati cyangwa n'abandi bahabaga hanyuma rero nahariya mu Kiyovaho Habyarimana ngira ngo yabaga cyangwa sinzababagamo nza kuhanyura rero n'amaguru ariko nabaga mfite agatabo ngenda nisomesha nijijisha nza kuhanyura mva kuri aho ku embassy ndazamuka ngana aho ababiriyi bari batuye haruguru usa n'ugana kuri plateau umujandarume wari uharinze uru ruhande babaga barinze impande ebyiri hari urwo ruhande n'urundi hirya ati yewe sha ndamwihorera nireba noneho bituma nsoma kurusha uko na ngoma ngenda ati yewe ati wowe ati we ndabanza ndamwihorera ngiye kumva numva yari yambaye bute iz'abasirikare zirimo ibyuma hasi ngira ngo numva arambuka umuhanda aza nsanga arangira ati we sha ati niwe mbwira noneho ndahindukira ndamureba ntigewe ntige wavugaga ati ngwino hano ngira nta nsa n'utabyumvise ndavuduka ndiruka arankurikira aranyiruka nkana ariko ntabwo yamenye aho nyuze ndiruka ndamusiga ndagenda ndazunguruka hari ahantu ngira ngo hari niba n'icyo gihe hari embassy y'Abafaransa muri icyo gice ndagenda ndazunguruka ndakwepa ndagenda ninjira mu nzu kwa muyango Karaveri njya nta nubwo nigeze mbabwira ibyambayeho icyo nshaka kuvuga ni iki ubwo byabaye 77 cyangwa 78 hanyuma karabaye naje kwisanga ntuye muri iyo nzu ubwo rero birasa n'ibyayirere wajyaga agenda muri esanseri nuko byazageraho ari umwana bamukubita imijugujugu akubagana yirukanka ageze aho agaruka aho bari uyobora minisiteri ntiwumva ko ibintu byikora rero ayo mateka rero ni byinshi ntabwo nayibagiramo ariko RPF FPR muri yo iyo muri bivuze politiki ishyira amateka uko akwiriye kuba yandikwa FPR yaharaniye ukuri kw'abanyarwanda hari uko bivugwa ko hari abari hanze mu buhunzi batwebwe ariko hari n'abandi benshi mu gihugu nabo bari bameze nk'aho ari impunzi kandi bari iwabo iyo politiki rero
igomba guhinduka kandi yahindutse ariko yahindutse ku maraso y'abantu ntabwo ari politiki yo gukinisha ndetse nabashimira mwebwe nk'abanyarwanda ko iyo politiki mutayikinisha abayikinisha n'abo hanze bashinyagura muri ibyo byose rero uko abantu bitanze icyo gihe imyaka 30 ishize tukaba tugeze aha ngaha aho tugeze uko ibintu bimeze mu Rwanda nuko byahoze ndetse kenshi nuko bimeze ahandi nababwira ko twese hamwe dukwiriye kwishimira igihugu cyacu uko tucyubaka n'aho tukigejeje ndetse tubikora ku buryo bwa bundi tujya tuvuga bw'ubudasa abanyarwanda dufite ubudasa n'abandi bafite ubwabo njye ndavuga ubwacu ubudasa bwacu n'uyu munsi kubona muteraniye aha muri imbaga ingana itya mu gihe cy'amatora n'ahandi hose twagiye baza bangana nk'uko mungana ubundi ibimenyerewe ahandi bafite ubudasa bwabo igihe nk'iki abantu umwiryane ubari wose ndetse uwo mwiryane abantu baragiye bawuhindura ko ari wo demokarasi ngo demokarasi ni amashyaka menshi ni amashyaka ahangana ni amashyaka arwana ndetse na kiriya gihe amashyaka yakoze gutsemba abanyarwanda yakoze genocide nabyo abenshi babyita ko ari demokarasi niko bizwi ku isi bavuga ko ni demokarasi abantu bari barakaye iyo urakaye ukica uwo urakariye cyangwa uwo wanga abantu baragiye nabyo babihindura demokarasi ariko u Rwanda twebwe niyo mpamvu abantu benshi bigomba kuba bibatungura iyo babona abantu mungana mutya n'ahandi mungana mutya tuvuga FPR ni ukuvuga ngo ariko tuvuga FPR tuvuga nabo dufatanije bandi mashyaka ariko abantu bakavuga ngo FPR ifite igitugu kuba ikurikiwe n'abantu bangana gutya niba ari icyo gitugu niba ari cyo igitugu ntabwo nabyicuza njyewe igitugu kivamo abantu ku bana batarigeze babana bangana bicana baragize na genocide nk'iyo twagize hano ukagira abantu bakajya hamwe bakumvikana bagateza imbere igihugu cyabo
wabaha uburyo bwo kugira ngo bahitemo bakora amatora ya politiki bashaka y'abayobozi bashaka ukavuga ngo ni igitugu kubera ko ari ubudasa n'ubwawe ibyo yanabwira ko mu mateka u Rwanda rwandika n'ibyo birimo